Ubundi narumvise ngo waguze ikimasa, nako wagurishije ikimasa. Ukimara kugurisha ikimasa, nungurwa no kumva ngo ugiye kujya gusura, ngo kujya gutemberana na kagakobwa kawe. Kagashiri kanjye. Kagasheri kawe, ngo urakajyana mu maduka, urangije urakambika, ukagurira ibintu byose. Ibyo byarabaye. Ejo bundi noneho nyoko nkaba numvishije na bakuru bawe bari kuvuga ngo amafaranga nta n'igiceri cy'atanu usigaranye, ngo ajye ujya mu kabari, ujya kwiyahura, usanze noneho imyenda wamuguriye yateserukanyemo n'undi musore, man. Nyine byarabaye, narabimuguriye, ariko nasigaranye make, ntabwo. Ariko arangije aserukana n'undi musore. Nyine ubwo ni nyine ni kwa kundi nyine bafata ubu gukunda, ariko afite n'abandi. Ese ubwo warungutse? Nahise kumva bibaho. Neza ko ari agakobwa, uri kugakundira iki? Uriya mukobwa, ikintu mukundira, uriya mukobwa ni mwiza pe, kayitumaranye. Aho urabizi nyine nta mukobwa mwiza wubaka. Kumwikuramo byarananiye. Nuko rero ushaka kugeza umuntu izi ushaka saha nabuze icyo nakora. Niba rero ushaka umukobwa, sibyo, kuko abakobwa bose b'iki gihe babaye nk'ibimodoka bishaje, babaye nk'amaronji batanditse ku muhanda cyangwa inyanya. Uzamutereta ejo nushirirwa njyeho. Ahubwo icyiza rero, fata umwanzuro, ushaka umugore, ushaka icyana cyiza gikuze, ukigirira umugore, birangirira aho ngaho, were kwirirwa wivunikira gutya. Mbese ko wazakira muri Ikibazo gihari rero, wasanga hari n'ibipapa nka ikibazo bitanu gihari, bikagera. hari igihe unamuzana ukakugirira umugore, nabwo akakunana kandi waramushyize mu mazu. Byarutwa ariko akaba ari uwawe, utiriwe ujya gushurashura ukabona wese ayo ubona yo gupfusha ubusa, kujya kubambika imyenda, kubagurira, ujya urayamwambika, urebe niba azagenda. Kandi ushaka umwana ukuze, were gushaka umwana w'imyaka Yaramombeje. Iyo nza kumenya ko azankora ibintu nka biriya, ntabwo nari gusasagura ari amafaranga. Ikibazo rero, mwanga inama. Abantu bazingiriye. Kandi uyashyira kuri konti ukubaka. Ariko ubugeze twabaga turi kugendana, baranyogezaga bati ufite umukobwa mwiza. Wacuye ifiyeri nyine. Noneho ncura ifiyeri. Wacuye ifiyeri.